Imana yiyereka Abisirayeli ku musozi wa Sinayi. Ibyo wabisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya kabiri cyanditswe na Mose cyiswe kuva ku gice cyaho cya 19 cyose gifatanye. Mu kwezi kwa gatanu Abisirayeli bavuye mu gihugu cya Egiputa, kuri uwo munsi bagera mu butayu bwa Sinayi. Bavuye Refidimu bagera mu butayu bwa Sinayi. Babubambamo amahema, niho Abisirayeli babambye amahema imbere y'umusozi. Mose arazamuka ngo ajye aho Imana iri. Uwiteka ari ku musozi amubwira mutera amagambo ati: "Uko bari kubwira inzu ya Yakobo, ubu butumwa bari bwubwira Abisirayeli uti: mwabonye ibyo nagiriye Abanyegiputa, kandi uko naramiye mwe amababa nk'ay'ikizu nkabizanira. None nimunyumvira by'ukuri, mukitondera isezerano ryanjye, muzambera amaronko mbatoranyije mu mahanga yose, kuko isi yose ari iyanjye, kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwe." Aya bari yo magambo ubwira Abisirayeli. Mose araza ahamagara abakuru b'abantu abazanira ayo magambo yose Uwiteka yamutegetse. Abantu bose bamusubiriza icyarimwe bati: "Ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora." Mose ashyira Uwiteka amagambo y'abantu. Uwiteka abwira Mose ati: "Dore ndaza huri ndi mu gicu gifatanye kugira ngo abantu bumve mvugana nawe, maze bakwemera iteka ryose." Mose abwira Uwiteka amagambo y'abantu. Uwiteka abwira Mose ati: "Jya ku bantu beze none, ejo bamese imyenda yabo. Uwa gatatu uzasanga biteguye, kuko ku munsi wa gatatu Uwiteka azamanukira imbere y'ubwo bwoko bwose umusozi Sinayi, ubashyirireho urugabano rugota uyu musozi impande zose. Ubabwire uti: mwirinde mwe kuzamuka ku musozi cyangwa gukora ku rugabano rwawo. Uzakora kuri uyu musozi no kwicwa azicwa, he kugira ukuboko kumukoraho, ahubwo bamwicisha amabuye cyangwa bamurasa imyambi. Naho ryaba itungo cyangwa umuntu, cye kubaho. Ihembe nirivuga ijwi rirandaze, bazamuke bigire ku musozi." Mose aramanuka ava kuri uwo musozi, aza ku bantu arabeza bamesa imyenda yabo. Abwira abantu ati: "Umunsi wa gatatu uzasange mwiteguye, imuterane n'abagore banyu. Ku wa gatatu mu gitondo inkuba zirakubita, imirabyo irarabya, igicu gifatanye kiba kuri uwo musozi. Ijwi ry'ihembe rirenga cyane rirumvikana." Abantu bose bari mu ngando z'amahema bahinda imishyitsi. Mose azana abantu akuye mu ngando gusanganira Imana, bahagarara munsi y'uwo musozi. Umusozi wa Sinayi wose ucumba umwotsi, kuko Uwiteka yawumanukiye aje mu muriro. Umwotsi wawo ucumba nk'uwikome, umusozi wose utigita cyane. Ijwi ry'ihembe rirushaho kurenga. Mose aravuga, Imana imusubirisha ijwi. Uwiteka amanukira ku musozi wa Sinayi ku mutwe wawo. Uwiteka ahamagara Mose ngo azamuke ku mutwe w'umusozi. Mose arazamuka. Uwiteka abwira Mose ati: "Manuka utegeka abantu be gutwaza ngo bajye aho." Uwiteka ari kumwitegereza, benshi muri bo bakarimbuka. Kandi n'abatambyi bigire hafi y'Uwiteka biyeze, kugira ngo Uwiteka atabagwira. Mose abwira Uwiteka ati: "Abantu ntibabasha kuzamuka kuri uyu musozi wa Sinayi, kuko ubwawe wadutegetse uti: ugotesha uyu musozi urugabano uweze." Uwiteka aramubwira ati: "Genda umanuke maze uzamukane na Aroni, ariko abatambyi n'abantu be gutwaza ngo baze aho Uwiteka
uwiteka ari kugira ngo atabagwira. Nuko Mose aramanuka ajya aho abantu bari arabibabwira.